nongeye kugusuhuza kuri KNC Print TV. Amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kubagezaho inkomoko y'izina bityo n'impamvu ituwemo n'abayisilamu benshi mu Rwanda. Iki nk'ibisanzwe ugiye kubagezaho ikiganiro nitwa Spirit. Mwibutse yuko ushobora gukomeza kubana natwe uko subscribe, ukibuka gukanda akazogera kugira ngo ujye ubonera amakuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho bya buri munsi. Bigogo iherereye mu Karere ka Nyarugenge, mu Murenge wa Nyarugenge. Umuntu uvuye mu bice by'icyaro bitandukanye akerekeza mu mujyi wa Kigali, iyo uvuye atageze Nyamirambo usanga bamukenera ko nta mujyi agezemo. Ikindi kandi uvuze ko uzi Kigali ariko utazi Nyamirambo, aha abantu bashobora kugusenga kuko bamwe ntibabura no kuhita umurwa mukuru wa Kigali. Inkomoko y'izina Bigogo, amateka avuga ko ryasanywe n'abazungu baje kuhatura bwa mbere bakajya baza kubashakira ibyo kurya, dore ko ngo hari abatetsi b'abahanga. Ati barazaga babazanya ahantu bakura ibiryo hanyuma bakavuga mu rurimi rw'Icyongereza ngo Bigogo, berekana aho wakura ibiryo ngo kuko nta Kinyarwanda bari bazi, bagahitamo kuvanga indimi nuko izina rihita rifata gutyo. Amateka yemeza ko impamvu y'urujya n'uruza rw'abantu kandi b'ingeri zose baboneka i Nyamirambo ifatiye kuko batuye abantu benshi bo mu idini ry'Abayisilamu, ubundi abantu b'Abarabu n'abandi bo mu idini rya Isilamu bari batuye muri ziriya nce za Mateus na Komeresiyali, baje kwimura rero babazana hano mu Bigogo babakatira ibibanza. Ibyo byahise bituma hahita hashyuha, hahinduka ahantu heza h'ubucuruzi kandi ushobora kubona buri kimwe cyose. Nk'uko batuye ndetse hanagendwa n'abantu benshi, bavuga ko biterwa n'uko ubuzima bwabo buhendutse ugereranyije n'ibindi bice by'umujyi wa Kigali. Waba ufite ubushobozi bwo kugura ikintu cyose ukibona kuri make, waba ukodesha nabyo nuko, bikagera no ku byo kurya biba bihendutse. Ibi ngo bituma n'umuntu ufite ikintu ashaka kugurisha kiza i Nyamirambo kuko azi neza ko hatabura isoko. Indi mpamvu ngo ni urugwiro abantu bo mu idini rya Isilamu bagira, haba kubo bahuje ukwemera ndetse n'abo badahuje, ngo bakira bagana neza bigatuma buri wese yifuza kuhatembera ndetse no kuhatura. Kuri Nyamirambo hahora ibirori ngo biterwa n'uko abahatuye kuva kera bari bazi kugena neza uburyo bw'imibereho, bityo bakamenya no gupanga ibihe by'imyidagaduro yabo. Ibyo byose byabaye uruhererekane maze ikaba ariyo mpamvu utubari, amazu y'imiziki n'utubyiniro byose usanga ariho byiganje kugeza na n'ubu. Abenshi bavutse basanga ahantu hatandukanye mu gihugu hari insisiro usanga ziganjemo Abayisilamu ndetse zikaba zitwa n'amazina runaka nka Bigogo, Mungandamure, Buswahili ndetse n'ahandi. Umuntu akaba yakibaza aho yakomotse kugira ngo yitwe gutyo, ariko amateka agaragaza ko ayo mazina yabayeho kubera akato abakoloni b'Ababiligi bari barahaye idini rya Isilamu mu Rwanda. Mu mateka umuyobozi w'umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda LMC mufti w'u Rwanda Sheikh Hitimana Salim yasangije abantu bari bitabiriye igikorwa cy'amarushanwa yo gusoma igitabo gitagatifu Quran, yagaragaje amavu n'amavuko y'amwe mu mazina y'insisiro usanga zituyemo n'Abayisilamu benshi. Ati ayo mazina burya ngo ntabwo yabayeho ku bw'ineza cyangwa ubushake bw'Abayisilamu bo muri ibyo bihe, ahubwo yagiye iho urwego rwo kubaheza umuryango mugari wa bene igihugu mu gihe cy'abakoloni b'Ababiligi. Sheikh Hitimana yagaragaje ko Isilamu imaze imyaka 125 kuko yageze mu Rwanda mu mwaka 1995, gusa yashinze imizi mu mwaka 1913 ubwo hari hamaze kubaka umusigiti wa mbere mu mujyi wa Kigali, umusigiti wa Madina ahitwa ku Matongo. Isilamu yemeye n'amategeko mu mwaka 1934 ubwo hashingwaga umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda bawita Muru, magambo ahinnye uhabwa ubuzima gatozi n'iteka rya minisitiri ryo ku wa 16/1934. Uyu muyobozi yavuze ko Abayisilamu babangamiwe cyane mu gihe cy'abakoloni b'Ababiligi, kugeza n'ubwo abo bakoloni baciye iteka mu mwaka 1920 ryo gushyira Abayisilamu ahantu hamwe mu nkambi cyangwa se kasikwayire, bishatse kuvuga inkambi zituyemo abantu biganjemo Abayisilamu. Sheikh Hitimana akomeza agira ati nibwo Abayisilamu bashyirwaga mu nsisiro dusanga hirya no hino mu gihugu nka Bigogo, Nyanza, Rwamagana, Ingoma, Gatsibo, Kiramuruzi n'ahandi, hagamijwe kubaheza no kubavangura n'abandi Banyarwanda. Iryo teka ryabuzaga Abayisilamu gutembera mu giturage ndetse rikanabuza n'abacuruzi kujya gucururiza mu masoko yo mu giturage.
ubwo abayisilamu bakomeje guharanira uburenganzira bwabo no guharanira icyabateza imbere ku buryo mu mwaka w'1957 ihuriro ry'abayisilamu ryubatse ishuri ribanza i Nyamirambo riza no kuba ishuri ryigenga rya mbere mu Rwanda. Bitewe n'ubuhanga abanyeshuri bigaga muri iryo shuri bagaragazaga mu mwaka w'1958 iryo shuri umwami Rudahigwa yaryise intwari batangiye kugaragara mu giturage mu mwaka wa 70 no mu ntangiriro za 80 byatewe n'uko bagombaga guhabwa umurage w'ababyeyi babo nk'abandi Banyarwanda. Aho naho batangiye kubaka imisigiti n'amashuri ya Korani n'ayasanzwe. Abayisilamu mu bihe bya mbere bari barahejwe mu bikorwa by'igihugu aho wari minisitiri w'itangazamakuru yagaragaje ivangura ry'amadini mu ibaruwa yasubije umuyobozi w'abayisilamu ku itariki ya 11 Mutarama 1969. Bamusabye ko bahabwa umwanya wo guhitisha inyigisho zo kuri za Isilamu kuri Radio Rwanda. Ati mu mwaka w'1969 abayisilamu basabye umuyobozi w'itangazamakuru ngo abahe umwanya wo guhitisha ikiganiro cy'idini ya Isilamu nk'uko byari bimeze ku yandi madini. Minisitiri wari uri icyo gihe witwa François Minani wari ushinzwe itangazamakuru n'ubukerarugendo yasubije abayobozi b'abayisilamu ko batagomba kwitwaza uburenganzira bwahawe andi madini ngo bumve ko nabo bubakwiye. Amateka agaragaza ko kuva mu mwaka w'1964 kugeza mu mwaka w'1994 nta ruhare abayisilamu bageze mu bikorwa rusange by'igihugu. Aho ibyo byakurikiye n'ihezwe n'akato bari barashyizwe n'ubutegetsi bw'abakoloni ndetse na nyuma y'ubutegetsi bwaje nyuma y'ubwigenge bw'u Rwanda. Sheikh Imana yavuze ko nubwo ibyo byagiye bibaho byo guhezwa muri iyo myaka avuga ko Isilamu yabonye ubwisanzure busesuye no kwibona mu gihugu nk'abandi Banyarwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 aho Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda yahaye buri Munyarwanda kwisanzura mu gihugu cye. Ati byabaye impinduka nziza ku Banyarwanda bari barakomeje gukandamizwa no kwimwa uburenganzira bwabo. Abayisilamu rero nabo basubiranye uburenganzira bari barambuwe kuva kera ku kubohorwa kwatumye nabo bahagurukira gukora ibikorwa bitandukanye batashoboraga gukora imbere. Ibyo bigaragazwa n'ibikorwa bakoze cyangwa batekereje gukora. Mu mwaka w'1994 n'abayisilamu bari barabashije gufata igitabo gitagatifu cya Korani mu mutwe ariko kugeza ubu ngo hari abarurwa abayisilamu mu ngeri zose basaga 100 bafashe icyo gitabo mu mutwe. Ati kugeza muri mata 1994 nta muyisilamu wari warabashije gufata Korani yose mu mutwe ariko kugeza ubu umuryango w'abayisilamu mu Rwanda utewe ishema no kuba abafashe Korani mu mutwe bamaze kurenga 100 mu gihugu cyo hose. Kuva u Rwanda rwabo rw'ubwigenge mu mwaka w'1962 kugeza mu mwaka w'2012 mu gihugu habarurwa amatorero n'amadini atararengaga 100. Nyuma y'uko hashyizweho uburyo bwo kwandikisha yaje kwiyongera ku bwinshi aho kuri bageze ku madini 1,500. Aho benshi bibaza niba menshi mu matorero aganisha abayoboke mu bugingo buhora cyangwa mu buyobe. Amatorero n'amadini 1,500 siyo gusa ari mu Rwanda ahubwo niyo yiyandikishije mu kigo cy'igihugu cy'imiyoborere kuko itegeko riteganya ko niyo waba utariyandikisha ushobora gusaba icyangombwa mu murenge ukaba ukora. Amakuru igihe yakuye mu kigo cy'igihugu cy'imiyoborere RGB avuga ko amatorero n'amadini menshi yiganje mu mujyi wa Kigali ahoze ibyicaro by'intara ndetse no mu mijyi itandukanye. Umujyi wa Kigali wonyine wihari amadini 685 aho muri Nyarugenge hari amadini 188 Gasabo 189 Kicukiro 212. Benshi bavuga ko amadini avuka muri iki gihe yaba agamije ubushabitsi ndetse ko atagamije kwamamaza inkuru nziza aho bayita inzaduka. Iri jambo rikoreshwa cyane ku madini n'amatorero benshi bita amacaca yadutse nyuma y'umwaka w'2012 ubwo hajyaga itegeko rigenga imikorere n'imikoranire y'imiryango ishingiye ku madini. Kwa 13 Gushyingo 2015 ubwo Leta n'abanyamadini bagiranaga ikiganiro cyo kurebera hamwe byinshi biyavugwaho
wari umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'imiyoborere Prof Shyaka Anastas, yasobanuye ko u Rwanda ari igihugu kigendera kuri politiki yemera uburenganzira buri wese harimo no gusenga. Prof Shyaka yavuze ko ubwinshi bw'amatorero n'amadini mu Rwanda ari umusaruro mwiza, ariko uwashaka yavuga ko harimo ikibazo ibyo we yise akadosiye. Yagize ati twabyita ko ari umusaruro mwiza, ariko n'undi washaka yavuga ko harimo akadosiye. Gusa Prof Shyaka yavuze ko nubwo bitakwitirirwa bose, ariko hari ushinga itorero ameze nk'ushinze ikigo cy'ubucuruzi. Ariko avuga ko umuntu akwiye kwibaza niba ari iterambere ryagezweho cyangwa niba hataba harimo ikibazo gikomeye. Yakomeje agira ati twebwe nk'abagaragu banyu by'amategeko asaba iyo byuzuye turahari, ariko si nkamwe nk'abakozi b'Imana kugira ngo uyu murimo ukorwe neza byakorwa bite. Hari aho bigera bikaducanga. Benshi mu bemeramana bo mu Rwanda ndavuga ko bigoye kumenya uwo wayoboka akakugeza mu bwami bw'Imana cyangwa wakuyobya akaguta mu manga. Barihuta, umukristo atangarije ikinyamakuru Igihe dukesha inkuru ko hari uburyo batera imbona umuntu ugambire kubyaza umusaruro itorero, nk'aho benshi basigaye bayashinga bagamije inkunga z'abanyamahanga. Ho nawe abona harimo icyo Prof Shyaka yise akadosiye. Ati umupasiteri ashaka kwandikisha umuryango abishyiramo imbaraga cyane, buri kanya akubwira ngo ejo hari abaterankunga bazanzanira amafaranga. Ugasanga ikihutirwa si ugushaka gufasha abaturage kumenya Imana, ahubwo akenshi usanga hari ikintu cy'amafaranga kiba cyihishe inyuma. Gusa abajijwe impamvu abo bahabwa ibyangombwa kandi bigaragara ko batagambiriye ineza ya rubanda, maze asubiza ko itegeko riteganya igihe ntarengwa cyo guhabwa ibyangombwa ku muntu wujuje ibisabwa, bityo bikaba bigorana kugenzura akantu kose. Iyo urebye mu igazeti ya Leta nimero 04 yo kwa 25 z'ukwa 2016, amadini abiri mashya yakiriwe yavuze ko ingengo yayo y'imari ishingiye ku cya 10 n'amaturo. Barihuta avuga ko nubwo bavuga ko bazakura ingengo y'imari mu cya 10 usanga ahubwo amafaranga bakoresha aba yavuye mu materankunga bo hanze, ikinafata ko nacyo cyatera impungenge igihugu. Ati aho niho twibaza niba abohereje ayo mafaranga nta zindi nyungu baba bafite, wenda batanagaragariza abo bihaye Imana. Iyo udafite amafaranga waruhiye ibyo uzakora nibyo abaguhaye amafaranga bagutekerereje. Mu kiganiro Igihe yagiranye na komiseri wungirije ushinzwe abasoreshwa mu kigo cy'imisoro n'amahoro Dorosiera Mukashyaka, yitangarije ko amatorero n'amadini atanga umusoro ku mushahara w'abakozi ndetse n'abafite ibikorwa bibyara inyungu. Gusa yavuze ko abantu bakwiye kumva neza ko hadasoreshwa amatorero hagendewe ku maturo abona, ahubwo basoresha ibikorwa bibyara inyungu biva muri ayo maturo. Yagize ati itorero rishobora gukora igikorwa kibyara inyungu mu maturo, icyo gikorwa kibyara inyungu nicyo dusoresha. Urumva ko bitandukanye n'uko abantu bavuga ko tugiye gusoresha amaturo ubwayo. Avuga ko ibi ngo ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro kibiterwa n'uko iyo abihaye Imana bajya kwandikisha itorero bandikisha ko amaturo bazayakoresha ibikorwa bya kimuntu. Muri RGB naho bavuga ko byaba bihagije gusoresha amaturo kuko nta nyemezabuguzi itangwa ku maturo, bityo bikaba byagorana kuyasoresha. Kwa 13 Ugushyingo 2015 kandi bamwe mu bayobozi b'amatorero n'amadini batanze umuti w'ikibazo, aho Pastor Fred Nyamurango avuga ko yasabye Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Francis Kaboneka ko umuntu ugiye gutangira itorero yajya asinyirwe n'itorero avuyemo ndetse n'ihorero abarizwamo kugira ngo bice akajagari kari mu madini. Mwakoze kuri cyana NCP TV, bibutse ko mushobora gukomeza kubana natwe uko subscribe ukibuka gukanda akazogera kugira ngo mujye mubasha kubona amakuru n'ibiganiro tunyura tubagezaho bya buri munsi. NCP TV turabakunda.